mutera gatebe mbabwira iki nakurikiranye mfite ukuri nahagararaho yego Brazil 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 usenge shitani yagusaba aho kama ubunduzi ibintu mfite mfite nibirenze biriye ariko reka nkubwire vita diyano mwinje ntago muhasi kama urabwiza wamara kubwiza batari kora muziki kuri amugoro maze kuvuga ijambo nta mugabagira ubona ubuze umuntu wakuraje amajoro ku matelefone ukabura umuntu watumye ujya guhinga gukorera biraka ngo ubone inkwano ako hari je mushobora kubona ukabona adashobotse gahitamo kwigendera Mrago na bis ukajya hano ukavuga ngo uriya muntu ni ikigoryi ukamwita indaya ukavuga ko aryamana n'abagabo babandi ukavuga ko atwara abagore babandi uriya nawe background ngo kano kanda karababaza ukavuga umuntu utanamurusha kwigengesera utanamurusha kwirinda utanamurushije byibuze no kubaka Brezili ni umwana kuko niba washe guhimba ikinyoma nk'iki ngiki urumva bari kumubaza bati warasambanye wasenye urugo rw'abandi aha tarwanye n'icyo bari kumubaza ati Pastor Mutesi umwana ni muzima koko yabanje karenga imisozi yikoreye imuriho Pastor Mutesi aramushaka w'ikigo kuko n'umuntu umu pastor aravuga ati Mutesi akuriye kwicishwa amabuye akavuga ngo ndamwangandya ahantu urumva uriya abonye n'uburozi yabuntamika abonye nuko anyica yanyica abonye uko nkura mu nzira yankura mu nzira kandi ndamushimira buriya ndashimira papa bitanga naho uri ndagushimiye ko widekaraye ukagaragaza ko napfa ko nkurya ahantu ko nakwicishwa amabuye wowe n'umugore wawe mwari dekaraye mugaragaza buri kimwe kuri Mutesi buriya bangiriye neza bandinze kubaho mbakeka nahise mbakira mu mubare w'abantu bari ku isi bashobora kunyira nabi isaha iyo ariyo yose kandi duhuje umwuga w'upasiteri Vitari sha Vita Imana ikurengere ndi tayari gusobanura umuntu wese wambaza iki kintu mu bantu navugira Vitari ntarimo na president ntarimo muri aka kanya murabizi nabandi no kurwana nabo nabandi no kubarwanya ariko bahungu banje mwubaho gusenya bivuga ntabyazi murabiririmba nk'uturirimbo nk'ibiki ntago biraba babo akuburiya uzimbaraga Vitari yakoresheje ngo akoreshe ubukwe umunsi nabonye ishusho y'urugo ntigeze nitegura Nago zagwibagirwa. Ayo Yesu we. Yesu mwami, Yesu mwami. Imana indengere ntanuka kuri ntebe nkubita hasi. Nicyo kintu ntarakira nzari nasaza ngapfa. Umutima wanjye utaracyakira. Ko cyari gikomeye. Gute umukristo, umwana w'umukristo. Wemereye amabere mu rusengero byibuze utazi no kujya guceza. Ngo tuvuge ngo hari ibintu yakumbuye hanze. Sibyo. Umwana kivuze utazi nabagabo ngo tuvuge ngo yakumbuye abagabo baryamanaga nawe mbere asenyuro sibyo wagiye gushyingirwa utazi niyo biva niyo bijye sobanura ukuntu umwana asenyurwa mama wanjye wenyine mama wanjye arwaye umutima kubera iki kintu niyo mpamvu buriya iyo umuntu ankomerekereje mu gusenya akaza kumpimba amazina biranyica nayangane pastor Oya nibisanzwe ku rwibutso barahasura ntago bahatura mba masuye uburi gusura ku rwibutso kandi umuntu asuye ararira ku maguru yanjye abiri do ndahagaze nyahagaze habi ikiganza ndakizamuye mbwiye societe ya diaspora na societe nyarwanda ko Diane umugore wa Vitari prezi nakabaye mbwira isi kuri umusambanyi ibihe byiza kuri mwese mukomeje gukurikira gahunda z'urugendo TV aho ari hose dukurikiye turagusuje byumari ko ufunguye kino kiganiro Imana iguhe umugisha kuri uyu munsi murabona ko ku rugendo TV twagize umugisha wo kongera kwakira umukozi w'Imana Pastor Mutesi hari benshi bari bamukumbuye cyane bamaze iminsi bambaza ngo ese Pastor Mutesi yagiye hehe nkababwira ngo aho yagiye naza tuzavugana Pastor tubaye ikaze kuri Yondo TV urakoze cyane Imana ibahe umugisha soza abakunzi babadukurikiye
abakunzi banje babarizwa ku Rugendo TV. Seburira nagira neza nti nagira neza hose. Muri kumwe no Rugendo TV ndetse nagira neza TV. Okay. Abakunzi banje bo kuri Urugendo TV bakurigira neza TV ndabasohoje ndabayambiriye yambi baragukunda cyane ko bambwiye nzabikubwira Kristo yaza kuzwe Yesu ashimwe amahoro y'Imana kuri buri muntu wese murakoze cyane yego Pastor arumaze iminsi warabuze waruhugiye abari bisanzwe reka ntago umuntu burya reka ntagabura ahubwo abatari hamwe ari ahandi yego ariko hari ubwo abantu baba bakumenyereye ahantu nk'urugero ngewe nari mfite amakuru yuko warumaze iminsi waragiye hanze rero niyo mpamvu ukimara kuzana gusabye ko mbabarira dukora umunyamakuru yansuye mubyihangane dukorane ikiganiro wari waragiye hanze koko nkuko byavuzwe Nyamaze iminsi ntahari ntago narindi mu Rwanda ariko nta nubwo natinze yego ntago natinze bari baragiye gusura umutware muki umugabo umugabo wawe se imwana naye umugabo nari namumwereka ko mba numva yakamishije rese niba warasezeranye mu murenge ugakora dote ubu si ngaho ufite umugabo shanda mufite pe yubahwe aherereye hose ku isi yubahwe turamusuhuje nani ndamusuhuje turazanye kuva kera abo nibindi arabivuga ariko numva natewe ariko asanjye atanyibuka mperuka ndakana ndi muto cyane akana kibuka umuntu se mukuru kakanara kubera urabona umuntu mukuru uko agenda akora uriya ntahinduka cyane oya ari we nagiye gusura nani nigire muri gahunda zanjye zindi yego umugabo ameze gute araho ameze neza arashima Imana kubaho ufite umugabo urabyumva gute muri no minsi kuba ufite umuntu ubyuka akagura akambwira ati waramutsute sheri wanjye madamu wanjye no kamana no wambere biraryoshye biryoshye ngiki biraryoshye nyine n'ubuzima buryoshye yego n'ubuzima budafite irungu bya wabyumva abantu baravuze niba ngo ushimwe ry'umunyonzi rimenywa n'umunyonzi mugenzi we ubundi wabasha kubyumva n'uwigeze kuba habifite igihe kikagira akaba hatabifite yego kuko utarabigira we yari kubisaba Imana ariko ntagabizi uwabigize rero igihe kikagira akaba hatabifite niwe ushobora kumva ko biryoshye undi we ashobora kumva ari ibisanzwe yego ariko ndabishimira Imana n'ubuntu bw'Imana yego narwe rwose turamukunda kuri Rugendo TV ndetse n'abakunzi bawe nabo baramukunda ariko kibazo bafite amatsiko se uzamutwereka ryari se kamana umuntu ubu ari gushaka iki yewe nzamubereka ntago none se ko hari na umuntu bita Steven Nibeshaho yigeze ashyira amafoto hanze n'umukunzi we baramubaza avuga ijambo ntazibagirwa aravuga ngo ntago nahisha urukundo kandi ruhari nanjye rero ntago nahisha umuntu unkunda unyitaho are bose na umpa agaciro warebye isi yose yanjugunye yanyise udashoboye kirari giki bose baramfashe ijambo akambona mushoboye ntandebere mu gihe akandebera mu bihe gusa ngo namuhakana mvuze ngo iki umva dusaka ahantu hose uri ubahwe n'ukuri niri ijambo ryukunda kumubwira Pastor ntabwo ari igihe cyo kubivuga ryanayo ariko ibyo mubwira ni byinshi nta nubwo birashira urumva hashize umwaka ntabwo birashira biracyahari byinshi cyane erega buriya kamana bo ndabyibuka nshaka nari mfite imyaka mike cyane nari muto numvaga ko ari ngombwa ko nshaka ari bisanzwe gushaka ariko kuba waratakaje urushako akabaho undi muntu ushobora kukwitegereza akakubonamo urushako akaguha agaciro akavuga ati uyu muntu nubwo bari kumuterera hejuru nubwo bari kumutuka nubwo bari kumwita y'amazina yose mwumvishe banyuze ngewe hari icyo ndi kumubonamo ndamubonamo umugore w'umutima ndamubonamo umuntu waba mama w'abana ndamubonamo umuntu wakuba ku rugo nubwo babona ko atabishobora ariko nge ndamubonamo ubushobozi uzi ko nubwo waba udashoboye umuntu ashobora kukuremamo icyizere ugashobora
ngo so uwo muntu namenye amubwira iki sindabona nibyo mvuga gusa nkunda kumwandikaho ngo urakoze ni byo jambo rito cyane ni jambo rito ugeranyije n'ibintu nkore ndetse kumubwira ko umukunda ryari buri munsi ndabivuga iyo umubwira gusubiza gute meruka kubivuga ejo hari none ntabwo wabivuze gute ubu ngubu urabona bari babyuka se kandi barabyuka ariko hari umwohereza aka message akabyuka agasanga namwandikiye mwaramutse ko mbyutse yego Pastor reka nigarukire ku biri kuvuga muri iyi mihanda cyane cyane reka twibande ku bavuga butumwa ndetse n'abahanzi hano kuri iyi mihanda mu minsi yashize havuzwe inkuru ya Vitali na Diane ndetse na Plaisir bavuga ko Plaisir yaba asambanya umugore wa Vitali bamwita Diane rura ruvugo bira bintu biri kuvuga mu bakozi b'Imana nkamwe mu byakira gute banze numva ibintu kamana mbajije banze numva imitego irimo oya nta mitego iminsi yashize havuzwe inkuru bavuga ko Plaisir asambana n'umugore wa runaka baravuga baravuga urugo rwa Vitali rwasenyutse biri ya bintu biri kuvugwa ku bakozi b'Imana nkamwe murabyumva mu se ko ari ubwa mbere mu mateka Pastor Mutesi yabagiye kuvuga ku bantu ariko ndabavuga gusa sinjye mbavuga mu buryo bwo kubanenga ndabizi ko iki cyaba ari igihe cyiza Satani ampaye pana Imana yego cyo kugira ngo wihimure wihorere kuko ni ukuvuga ngo ari Vitali yagiye akora ibiganiro avuga Pastor Mutesi yaratandukanye ari Plaisir yagiye akora ibiganiro avuga ngo Pastor Mutesi ntabwo ari umukozi w'Imana none urumva nabo igihe cyabo kirageze none urabavuga iki ya nagira ngo mbwire abantu ko ntaratakaza kuba ndi umubyeyi yego icya kabiri ntabwo ndatakaza kuba ndi umushumba yego kandi nta nubwo Plaisir ari bushyiraho ugena abashumba Imana yemera ni uburenganzira bwe kugira abo yemera n'abatemera ariko ntagagomba kubibwira sosiyete buriya hari ubutumwa bari ubwawe ku giti cyawe buriya bwari ubutumwa bwa Plaisir ntabwo bwari ubutumwa bwo guhisa hanyuma ikindi Plaisir ntabwo nzi njye nawe nta na rimwe turahura ngo turebane mu mwaka bino bya nibito tumureke aracyari umwana mureke ugiye gutuma mvuga kuri Plaisir kubijyanye n'ibyo yankoreye ni nka kwa kundi igare rishobora kugonga Range Rover yarangiza igaparika igahamagara polisi ngo nizipime mufata nka Darling na Darlene imbere yanjye urumva rero ntago Darlene namugiranya nk'iryo gare we na Darlene na Plaisir ni bamwe ntago rero ntago naba ngiye kumuha ibintu adakwiriye mufasheho n'umwanya gusa n'umwana wahangaye umubyeyi azihane ntabwo ndi nyina ariko naba murumuna wa nyina ikindi na buri umuntu ashobora kumvuga guhimba ikinyoma nk'icyo aherutse kumpimbira ngaceceka bitewe n'uwo ari we yego ariko ari naho ntaceceka bitewe njye mbona avuga ijambo ry'Imana abwiriza kandi agaragaza ko ari umuntu w'Imana Plaisir mwana wanjye nubwo mbeshyera ngo naravuze ngo uzasenye nk'uko nasenye ariko ndagusabye wongere usubire ku karago nabonye ntazo wamwohereje ngo muri irindwi sha wongere wisubireho mu byo uvuga buri ijambo ni ribi kandi riragenda ibaze kubona umuntu nka Mutesi w'umubyeyi wabyaye abakobwa n'abahungu ahangara kuvuga ijambo nka ririya Plaisir yambeshye erega nabyumvanye cita yego ngira ngo kuko cita arambeshye kumbi yavugaga ibyo Plaisir yamubwiye kama uziko buriya magambo mvuga wenda hari ayo nakubuka nayo ntakwibuka ariko niyo naba ndi gusamba nageze umuga bwo kutabona nabaye impumyi nakabakaba ku rurimi rwanjye umuntu avuga iryo jambo umuntu w'umubyeyi wabyaye n'umushumba usezeranye ngo avuge ngo uzasenye nk'uko nanjye nasenye ngo Plaisir mwana wanjye ngo nawe uzasenye nk'uko nanjye nasenye iri jambo ariretire anagarukiraho ngaho
kuko wenda kuba yavuga kuri Mutesi ni bisanzwe yananenga yananegura it's okay ibyo ni bisanzwe kuko Mutesi ntiyakoze ibyiza gusa hari intege nke zamugaragayeho kuko Prezili yafata inkono agakubitira ku gasi ni bisanzwe nk'abandi bapagani bose kuko nta mukristo ukora ibyo ngibyo sibyo ni bisanzwe kandi umuntu wese widekara akavuga ati nanga Mutesi ura papa bitangaza ari dekaraye wavuga afite n'ikifuzo ko ngo napfa nicishijwe amabuye rwose pe ako kantu bakunda no gukanyuzaho ku mastati nk'akareba urumva yari dekaraye kwa nyanga aranavuga ngo Pastor Mutesi ni yahantu uriya ni umuntu amaze kwidekarara agaragaza ko yifuza ko napfa agashyingura agashyiraho umusaraba ariko mu byukuri nawe azapfa nayo mawe yifuza kwa nyica nawe yamwica ariko Prezili nzi ko ari umukristo hari ibintu atarakwiriye kubamo no guhimba inkuru no kubeshya kumvuga bwo yamvuga rwose nta nubwo Imana yamvuga akongera kamvuga igihe cyose nakoze ibintu wenda society iri kujya impaka sibyo ariko guhimba ikinyoma ukagimba uri umukristo ukavuga ngo Mutesi yaravuze ngo nzasenye nkuko yasenye icyo kintu Prezi ukiretire kandi ngihakana isi yose ko ntaho nakivugiye nabujije abantu kwisobanura ndacyababuze narakubwiye ngo ntukisobanure cyo kurya ujye ugerageza ube wasobanura ibintu kuko iyo wisobanuye urisobanya n'amarangamutima akazamuka ariko iyo usobanuye ibintu usobanura ibyo wateguye ukarangiriza ngo karekeraho nemera ko namuvugishije mbona amafoto yanjye kuri Zaburi nshya ibyo ndabyemera ijana ku ijana kandi uburyo namuvukijemo n'uburyo bwa message wibutse neza niba wibutse neza koko ushobora gusanga ibyo avuga ushobora kuba warabivuze ukabyibagirwa iyo message wamuhaye waba uyifite harimo ijambo ngo azasenye kama Mutesi uyu nzi ibintu navuga nibyo nzi n'ibyo ntavuga watuma nzisubiramo zisubiramo watuma nzisubiramo rwose nzi ndebera watuma nzisubiramo ni tariki namwandikiye yose ko nyibuka ari na kera cyane ni nabwo bwa mbere nari mwandikiye tariki 8/8/2022 nibwo navuganye na Prezili kuri message ndamwandikira ngo Yesu ashimwe cyane Prezili ndi Pastor Mutesi hanyuma mu kibayiro cyawe kandi kigukwiriye nagusabaga ko wakora ifoto yanjye ku kiganiro uzi wakoze unsebya umbeshyera ko nirirwa ndata divorce uvuga ko ntari umukozi w'Imana kurama izina rya Pastor Mutesi ukureho n'ifoto yanjye niba ari ugucuruza uzacuruze umvuga neza cyangwa umvuga ibindi ndabikwemereye kuko ndumva ntakiri nta kibi ndagukorera nta nicyo ndakorera uwawe ngo burimo kwihorera ibi ngusabye ntabwo nkuvogereye biri mu burenganzira bwanjye nk'umunyarwanda kazi ukeneye gusigasira societe nyarwanda ibindi nzabikubwira niduhura kuko ndabize tuzahura wabishaka utabishaka imi isi n'imisi bijya bihuza abantu murakoze kandi wakoze hari ubutumwa buraza kukugeraho nabutanze nabuze namba yawe uyimpaye arakoze kandi ntacyo wakoze cyantunguye narabibwiwe n'abagenzi bawe ndabiteze mugire vuba warebye yandengeje ibyobo ntizabura kundenza icyobo namubwiye ko nari mbyiteze n'abagenzi be mbategereje bagire vuba iyo message wamubwiye wari wohereje uze kumugeraho yari iyi ngiye urumva yafashe yaramfasha ncisha mu magrupi yitwa Yesu niyamamare wacishamo amafoto yanjye n'ibiganiro agenda bavuga ngo Pastor Mutesi ntabwo ari umukozi w'Imana ntabwo ngo ari umushumba ndamusubiza ngi ndamwani Prezili mwana wanjye ndo umubyeyi nubwo ntakubyaye ariko ndi mukuru nagutanze kubona izuba ko Zaburi nshya wanditseho ko ari ishakiro ry'ubutumwa bwizewe ikaba ihindutse ishakiro ry'urubwa ubwo ntuvangiwe komeruka uvuga Imana ukaba utangiye kuvuga abantu nabwo ukabavuga nabi ubwo ntuvangiwe komeruka uvuga ijambo
ukaba utangiye kuvuga amagambo ubwo ntuvangiwe Yesu yego ndabyemera ninda ituma ducururiza kuri social media ariko se niba ari no gucuruza abantu ubuzi byiza wabavuga nk'umukristo mwana wakwitonze ko kubaho ari ukubana ese ubukonzi ko ntagahora gahanze umunsi YouTube yavuyeho uzabasha kubana nabo utabaniye mwana ndi mukuru amafaranga yitwa amaraso aya maraso yihorere uyarekera batazi imana hashize umwaka mwandikiye iki kintu ndamubwira ni Brazil ko nzi kusoma bibiliya washishoje utaburi gucuruza ibyago bya Yobu ku gitondo kimwe umuvu wa marira ye wazaca ku muryango iwawe ugahurura nabawe ko nawe atari yiyanze ese iminsi ibiri umaze wubatse niyitumye wiha abarumazemo imyaka umunani wa mwana we wacije make ko hano mwisi nabonye ibyago nta ubicura hundi kandi nta nubwo bitoranya utagira ngo byaragusimbutse ubonye ahiriwe n'ubonye uhiriwe n'urugendo rw'amezi none ubaye nk'umunyeshuri wo mu kibura mwaka useka abo muri university ngo batsinzwe wakwihanganye byibuze ukarengaho twatsindiwe ukazabona kuduseka no kudusebye ubuse urinda uvuga ko nari umukozi w'Imana ushingiye ku byago byanjye urumva Imana itagira ubwenge yarakoze ibyo itazi Brazil nkuzi nk'umuntu w'Imana ndetse w'umuvuga butumwa bwiza ariko ucunge neza Satani atabagiye kujya akwifashisha mu biraka byo gusebya abagenzi bawe ucuruza inkuru mbi kandi mbere warabanje gucuruza inkuru nziza ubuse usibye kuyobya umusozi wawe ninde wakubeshye ko Imana igitera inkunga amazina cyakora niba ariyo yagutumye mwibarura ukaba uri gushyiraho abo wemera ugakuraho butemera ibyo nabyumva gusa uzihangane mbikubwiriye ku mugaragaro ko zaburi nshya uyihemukiye kandi nyuma yaha nutisubiraho uzamenya icyo nari mvuze vubaha Imana izagusura ikubwire ko watunze urutoki mu mbone y'ijisho ryayo kandi uhumure iyo mvuga singome pe ntinagira nabi ni data wa twese mwiza ariko izagusura niyo message nandikiye Brazil yego none ndandikana abantu mwese muziranye na Brazil wazabunishye n'ababana nawe ku mbuga zitandukanye aharimo gucisha amafoto yanjye nko ku rubuga rwa Yesu niyamamare mumumperezo message ndabinginze iyi foto yanjye yari yashyizeho cyakora yahise ayikuraho ikiganiro arakireka aya niyo magambo navuganye Perezida nyuma y'umwaka ejo bundi ndamwumva asubiramo ngo ni nka kwa kundi pasta Mutesi yambwiye urumva afite ukuntu agiye kumpimira ikintu yambwiye ngo nanjye nzasenya nk'uko yasenye nzasenya yanyifurije nzasenye nk'uko yasenye akivuga iryo jambo nabyumvishe mu kiganiro ndamwifuriza gusenyera uyu mwana Mutesi yavuze ngo kwa kundi Mutesi yavuze aranavuka kugira ngo aravuga muri umuntu we ntazi ko anavuga umuntu w'umukecuru umubyaye rega nimwe nakubwiye ngo ibi byameze nk'uko wajya kubwira polisi ngo nizipime igare ryakugonze kandi utwaye imodoka Brazil ni umwana kuko niba washe guhimba ikinyoma nk'iki ngiki urumva bari kumubaza bati warasambanye wasenye urugo rw'abandi aha tarwanye n'icyo bari kumubaza ati Pastor Mutesi umwana ni muzima koko yabanje akarenga imisozi yikoreye imuriho Pastor Mutesi aramushaka w'iki Pastor Mutesi ko ndiyo icyamamare beta bigeze n'ubwo yasubije urumva we yumvaga yaravugaga ati kuko mwambwiye korode mbwiye social media buriya noneho reka nshyiremo Mutesi kugira ngo bataza gushyiramo Brazil bashyire ifoto ya Mutesi kuko niyicuruza nabo barankundira bakoze ibiganiro byose nta bashyizeho ifoto yanjye n'ubundi niwe bavuze ariko rwose Brazil mwana wanjye ndakubyaye mbivugiye imbere y'isi n'imbere y'abantu bagukunda bakuzige ntakuzi uretira aya magambo watangije uvuga ngo Pastor Mutesi yarambwiye ngo nzasenye nk'uko yasenye ejo utazanasenye urugo bakavuga ko ari akarunwa kabi ku mugore uri hariya w'umupasteri
ntabwo gira iryo kosa narikora. Namuhaye message pe ndamugirana unyanga nakwanga unzira ntakuzira unyifuriza nibibi warabingaragarije ariko nge ndagukunda nzana gusengera ariko iri jambo riretire ntuzongere buri uzavuga ibijyanye n'ibyambayeho nta kibazo uvuga ibyo nakoze nta kibazo ariko nutangira guhimba ikinyoma ugamije kunyangisha societe ndi umubyeyi icyo kinyoma uzagikurikirana mpaka kigenda kikugeza iyojya kandi uzakizira Brazil retire iryo jambo ugarukira hugeze reba nk'umugore wa Brazil ibaze kuba ari kumva ngo Pastor Mutesi. Yaravuze ngo. Reba nk'abantu nkingira. Kama njewe ibyambayeho ndabizi. Nzi n'icyatumye bimbaho. Yego. Hano ubwo ni ngombwa ngo nze gusobanura abantu ibyambayeho. No. Abantu banje banyabo. Bazi ubuzima bwanje. Barabuzi. Bazi bazi uko nicara nuko mpaguruka. Bazi uko nagerageje bikanga baza makuru ya Mutesi. Umuntu rero ugerageza kushaka kumenya makuru ya Mutesi. Niyo nayamuha. Yakomeza n'undi gukomeza kunshidikanyaho. Rero abantu Imana yandemeye. Ndabafite buri wese agira be. Bura nta muntu bura bafana. Uyu muntu wese abafite abantu biwe. Buri wese abafite abantu biwe. Nta muntu ubura abafana. Uburanye afite abafana. Ngo iki? Umushumba wanjye Prophète Claude arutse kunsetsa ambwira ukuntu Butare ngo hari umusazi. Yego. Ngo umusazi wajyaga ngo yiryamisha ngo ibisiga bikamuza akabara gifasha. Ukagenda mu isoko ngo akibwira ngo wenge inyuma y'umuntu aba hari undi ngo arabaza guzi ko nakureye. Rero ngo yasiba kuza ku isoko. Abantu bose ngo bakababara bakavuga ngo bamubuze. Ati yari arimo ambwira ati buri wese agira abafana. Ati baze ko umusazi yaburaga mu isoko bakababara ngo bamubuze kandi ari umusazi. Rero kamana kuri iyi mihanda turiho. Ntabwo nzigera ngwana n'abakunda kamana, ngwane n'abakunda Raira, ngwane n'abakunda ndeho ya. Ubu mureba mbabwire mbahe message. Umuntu wese mureba ku isi afite abantu Imana yamugeneye yamuremeye biwe naho bajya uko byagenda kose niyo bansangariya mu muhanda isi yanyambuye ubusa cyangwa nange ubwange nabwiyambuye nambaye ubusa buri buri yego ugira ngo bafotora ni guhita bashaka kenda bakanshyiraho bakanyorosa mu gihe abandi babanza gufotora ngo bajye kwerekana ubwambure bwa Mutesi kama mbisubiyemo fita abantu bankunda bikangira kumuta ako fita nabakwanga uri ababa bihorera nibo bireba uri abari yangareka niho ngo umuntu utakwanga se mudasangira mudahura nibo urarureba niwe byica niwe bihangayikisha ndashaka kugira ko mfita abantu bankunda ntacyo nabahaye ntacyo nabakoreye mfite nabanyanga ntacyo nabatwaye hani cyo nabakoreye sibyo rero reka nkubwire abankunda nubwo baba babiri muri bisi kumwe wenda mwizeye arahaka akaza n'undi wa kabiri bakaba babiri muri yese babahagije buriya umuntu udaha agaciro gukundwa ni umuntu utarigeze kubaho yangwa cyangwa ngo abeho afite n'abamwanga babimwereka nko kubona umuntu umupastor avuga ati Mutesi akuriye kwicishwa amabuye akavuga ngo ndamwanga ndya ahantu urumva uriya abonye n'uburozi yabuntamika abonye nuko anyica yanyica abonye uko nkura mu nzira yankura mu nzira kandi ndamushimira buriya ndashimira papa bitanga naho uri ndagushimiye ko widekaraye ukagaragaza ko napfa ko nkurya ahantu ko nakwicishwa amabuye wowe n'umugore wawe mwari dekaraye mugaragaza buri kimwe kuri Mutesi buriya bangiriye neza bandinze kubaho mbakeka nahise mbashyira mu mubare w'abantu bari ku isi bashobora kunyira nabi isaha iyo ariyo yose kandi duhuje umwuga w'ubupasiteri kuko abo tudahuje umwuga ntacyo bantwaye nanaho twahurira kuko bariya turahura mu murimo w'Imana mudamu we yigeze kuzi wanjye Inyamirambo nyituye Inyamirambo aho ntagahazi hara aho ntagahazi yaratwikaga cyagiye wavuye kuri Mutesi ntabwo ahazi iwanjye yarahazi ubu rero ndashobora kugaruka avuga ati nje kugusura Mutesi niba n'abandi bavanga abantu baje gusaba imbabazi mama bitangaza na papa bitangaza ntabwo bakandagira kuko kandi imana ivuga ngo tubabarira abanzi bacu mwumve mbabwiza ukuri mu bantu bose bamvuze nta muntu wagaragaje urwango rw'uko yanyica nta muntu wigeze anyifuriza gupfa uhari mu bantu bamvuze ubarebe umva uhere no kuri Brazil ndi kuvuga
n'indonya yishakira yishakira dufaranga muri YouTube niko nange nadushaka abari kwishakishiriza eze kera uriye yarishakishirizaga n'ubu yashakisha kamvuga pastor jista bamukoreshaga babaga bari umuntu wese kamaradure nibe twitsa ari twikira kwigendera ndana mukunda cyane rano muhongo wanje nta muntu numwe wagaragaje ububabare n'uburibwe ako ubundi iyo video urageze wowe uzayikinira abantu bayireba nta muntu numwe wagaragaje ububabare nk'uburibwe nka papa bitangaza na mama bitangaza na pastor Fani gusa Fani we nubwo yagaragaje ntiyanyifurije gupfa oya yavuze ibindi ahangara umuryango wanjye kuko byo ntaranabikira natanawusaba imbabazi azaba hafite umuvumo w'umukecuru uri hari ngonyo kuko yubatse sinigeze mbora mama ashaka abagabo babiri pe icyo sinakibonye iwacu kandi papa yapfuye mama akiri na mutoya yari anabaho afite uburenganzira kuba yashaka ako sinabonye mama ashaka bwa kabiri abo basaza banjye avuga mama niba azabakira sinanabizi hari uwambwiye cyakora ngo yamugezeho gutya ngamwigira aravuga ati ndagushaka pastor Fani nawe uri umupasiteri mugenzi wanjye kunuka waranutse pe unyita ikigoryi unyita iki ntabwo byari kumbabaza kuko nzi ko ntari cyo kandi kabiri niba ndi ikigoryi wo kabura umunyabwenge mfite amahirwe kuko mfite umunyabwenge w'umugore nkawe uzamfasha nanjye nkawe umunyabwenge tuziranye ariko kwinjirira umuryango wanjye ukajya kuvuga mama ukavuga ngo nyoko kuko yubatse urakuzi ukavuga ngo basaza bawe Fani ntubazi ubu ndashaka kugira ngo azansobanure basaza banjye batubatse ansobanure ko nyoko yubatse kuko mama yaravuze ati uyu mugore nintamubona imbere yanjye ngo asubiremo iri jambo muzamwitegereza mwese azapfarira nk'uko ndi kurira ndi umukecuru arambabaje ariko yenda avuga nyine wihangane ni njyewe ugutukishije urumva nyine niwe yashaka kumbabaza arabinjira arabatuka nk'umuryango wanjye ariko si discipline ntabwo nibaza ko umuntu w'umukozi w'Imana yajya gutuka umuryango w'umuntu atazi akajya guhangara abantu atazi n'ukuri ntabwo kandi bamuruta ahangare mama umubyaye amuvuga amagambo nk'ayo n'asubundi koko mama wawe ntabwo yashatse umugabo wa kabiri cyangwa gatatu mateka ya mama mama wanjye umbyara virgin ntabwo yigeze ashaka kabiri ntibiba kandi yapfaka yari mutoya yari muto yari yemere kuba yashaka ntabwo biba mama ntigeze ashaka kabiri mama yatandukanye na papa papa ashaka undi mugore papa yari ifite abagore rwose yubahwe umusaza kandi yari n'umukire urumva kera ugushaka abagore benshi byari ishema papa arapfa papa apfa ndi umwana muto kuko numvaga nzanicara tukaganira mama yari muto sibyo ariko ntago nigeze mama ntigeze ashaka bwa kabiri ahantu Fani yavanye ibi bintu ntago mazi urumva we yashakaga gusebya pastor Mutesi ngo karande ngo ibiki harimo ibintu byinshi ariko yari kuvuga Mutesi yanga agatuka Mutesi adakunda agatuka Mutesi ashaka kwisituka ariko mama ntiyari kumuzanamo n'abasaza bawe pastor Fani aho yerereye nkugira inama amarira y'uriya mukecuru azatemba igitondo kimwe umuvu wayo gutembana kandi ibimbi babwire mw'abantu mwese muba kuri social media niba afitanye ikibazo na Rayira ninjye aramvuge Rayira umuhere ku kirenge umwambuye ubusa umugeze ku mutwe kuko urabyemerewe ariko kwinjira kuri nyina wa Rayira na se wa Rayira n'abavandimwe ba Rayira wicara uzi ngo uzabizira ubundi nta nubwo yabyemeye mu mategeko n'ubundi oya ni ukuvuga niba ndi public figure mvugaho ngenyine undi umureke urumva rero Fani we najye no ku ruhande abafitanye n'ibibazo ntabwo ari jyewe njye nta kibazo dufitanye nta gihari rwose pe nta naho njya mpurira nawe cyokora ni umukozi w'Imana tuzagera aho duhurira umuntu mu buzima mbisubiremo papa bitangaza na mama bitangaza ntabwo bakandagira hano nanababonye nahamagara polisi kandi nyine itegeko ry'Imana rivuga ngo dukunde abanzi bacu nanababonye ku muryango wanjye nahamagara polisi nubona umuntu w'umupasiteri wigisha abantu w'umuhanuzi w'umukozi w'Imana ukora ibitangaza ahagarara akabwira isi ngo Mutesi akwiriye gupfa akicishwa amabuye ese barabivuze basubiramo ngo arangwa ndya ahantu ngo arimo arandya ahantu
ni kigaragaza ko agize umugisha yamugeza nk'irusororo agasiga mushyizeho umusaraba kibazo iyo biragaragara ko mbabangamiye we n'umudamu ariko sinzi icyo mbabangamiyeho mama bitangaza heruke wanje nge ndu mubyeyi wibanga sinagara ngo mvuge ibyo wanganirije nta nubwo navuga ibyo waruje gukora nta nubwo nshobora nge siko nteye gusa waje wanje kandi warakoze abashyitsi n'umugisha sibyo ndamutwara tugera mu mugi n'umushoferi turangije ndamusezera amahoro dusezerana amahoro nabonaga n'umugiye mwiza wansuye kuhendana narwanye mugenzi wanje nta nagiye kubona mbona gashya kwa General Yesu nagiye kubona ndumirwa azakaza ibyo bintu barabivuze pasta ngo ngiki bavuze ngo pasta muteza kwe kwicishwa amabuye iyo video ko ntahantu nageze nyibona ndacyana ari guhimba nka Brazil Wai mu. Sabuze ko pese ya guhimbi. Sha barabivuze pe. Barabivuze ndetse cyane. Ngo singi. Upenge no? Hari ibintu birindwi. Numve kunya hano. Numve kuno ushura hano rukunya. Kavanga mwena babahanuza bangaba bicishwa mabuye. Hari ibintu birindwi. Ngo ndabifite byose. Mureka nisekere. Yari aparikari ya Velvety nkabona ngo yanditseho Pastor Mutesi. Icyakora Knowless yaparitse hari aparikari ya Velvety. Rimwe na rimwe ari n'igihe usanga amapurake yabo yanditseho Knowless kubera ko ari umustari. Iyo wambutse amazi yahangahanuza igahanga ukagera aho bita mu Bugesera iyo ugeze kuri etage ya Knowless sibyo mumbabare kuko iryo zina ndikoreshejemo ubwo ndi gushaka kujya ngo nkompare ibintu oya nda pasta Mutesi ngakwiriye gupfa ngo akicishwa amabuye aya makuru narayabonye pasta iyo ubonye nk'iyo message bagenzi babakoze imana baguhaye pasta Mutesi akwiye gupfa kishwa amabuye ubyakira gute kuri wowe urumva kuba bavuga ngo umukozi imana mugenzi wawe ntabwo wamwakira ngo muhe imbabazi kubera iki imbabazi nazimuhaye akibivuga akibivuga naramubabariye ariko kubabarira umwanzi wawe ntabwo bitubye bivuze ngo ntabwo ngo tumye ngo ajya gutera agatebe ku muryango iwe ubabariye ntarahinduka ngenda babariye kuko ntegezwa kubabarira ndi umukristo ngomba kubabarira umwanzi wanjye wese ariko nkankubaze umuntu afite umuhoro mu ntoki aragutema amaze kugutema azi ko agiye kukwica aragushije ntupfuye mu by'ukuri we kumubabarira atagusabye imbabazi ni ukugira ngo uyibabarire uve no muri yagereza ibyo yagukoreye ariko umuhoro aracyaba ufite mu ntoki ntabwo yabuteretse hasi ntabwo rero bivuze ngo kumubabara ni ukujya gutera agatebe ku muryango iwe oya reka ni ukumubabara ukamuhunga ntabwo umwanzi wawe ntabwo mvuze ngo umutere amabuye ugire gute ariko ntunamwiyegereze umuntu niba agaragaza ko wapfura umukozi imana mugenzi we uriya mugabo papa bitangaza mbabwize ukuri simuzi sindicarana nawe nta hantu ndahurira nawe nta naho ndasangirira nawe usibye kumubona kuri naricaye mara umwanya ntekereza ndavuga uyu mugabo uvuga ngo nkwiriye kwicishwa amabuye uyu mugabo uvuga ngo murya ahantu uyu mugabo bagiye banamwandikaho ngo abapasiteri babicanye ngo uyu ngo avuga ko azicisha Pastor Mutesi amabuye ndavuga nti uyu mugabo none ngiye kubona mbona umugore we mbona arongeye na n'isaha umugore we aracyongera kandi mwari inshuti ndavuga ntabwo ngiye nigeze mba inshuti nawe seriba mwarasuranaga oya abansura bose se ni inshuti zanjye shabara kubera rega mujya mu wanjye cyetse mukagira ngo sindere rega ngenzi nzabanseka arabiyoberanye ku myaka mfite ngenda kuze nimukandebe gutya nzi gutandukanya useka n'usekera yego mushobora kuri kubona umuntu akaba ari kuguseka kandi azi njyewe nakureka mbizi nakwanga kubikwereka ariko unyanga ndamuzi twegeranye nkureba abanyanga ndabazi n'abankunda ndabazi ariko ijambo ry'imana rinyemerera gukunda bose njye ntago ningera mu ijuru bazambaza mama bitangaza na papa bitangaza bazambaza impamvu ntabakunze kandi ijambo ryanegeka gukunda abanzi banjye sibyo hanyuma rero kumva
umuntu avuga ngo kwiriye gupfa akavuga ngo umurya ahantu none ukicishwa namabuye nge naramubabariye ariko mubonye hano ku gipangu nahamagara police nabwira security ni kanda ka kanimero ubwire police ko dutewe ni yagwenda yabafite amabuye mu gikapu uko na papa bitangaza na mabitangaza ntagara abantu bari buje kugice ngo bigire umubatizo ntabwo ari abantu bari buhinduke nta bantu babakoze ibimana rero ikintu bagaragaje bagaragaje ko dufitanye ikibazo cyane uherereye ntazi urumva umuntu yarampamagaye muri Canada yego aramamagara message zose ndazifite twandikiranye arambwira ati yewe mfite umuntu wandiye amafaranga mfite umuntu wandiye amafaranga iyi famira hari muri Canada yanabyandika muri comment bati ni twe bagatangana nimero zabo kababaza mfite umuntu wandiye amafaranga se nindi arambwira ngo ni papa bitanga se byagenze gute baratondora kubwego ntashaka gutondora yego ndangije yewe mutese uri impamvu mbivuze nuko nawe yabivuze yego ndamubwira nti rero ngo ngiye guhamagara abanyamakuru byo mu Rwanda ndavuga ni oya ngiye wishaka nimero ya papa bitangaza ndamubwira nti kemuri ikibazo ufitanye n'aba bantu gutya na gutya uwo muntu arongera arampamagara ndamwani rero icyambere nakoze narabasengeye nasenze mu mutima kuko ibyo papa bitangaza avuga garajya gukora ku gisenyenge nago nabikora nago iriya mpano y'ibitangaza ntago ari yanjye yakuri yakuntu mfite ibindi bitangaza imana inkoresha ariko ibyo kujya gutaburura ibintu mu ngozi abantu iyo ntago ari yanjye urumva ngo yari amuguriye essence yagira gute uwo muntu ne bagiranye ikibazo papa bitangaza ati mutsese dupfa ba diaspora bangahe urumva no muntu rwose uyu mudamu Mpituru. Iyo famiye muri Canada izanyira none papa bitangaza. Naguhana nimero yabo. Ukanabavugisha bakagusobanura ibyo bintu byari byo. Nge narwanye intambara ku mukozi imana mugenzi wanjye atajya kugasi atandagara. Kumbe ndi kurwanirira ndi kurwanirira undwanye. Ndi kurwanirira ndi guha imbaraga amaboko. Azankubita. Sibyo ndi kugaburira inda. Yuta gukunda imuha amatika rukamaraso. So rero papa bitangaza rwose niba unafite gahunda yo guhinduka ukareka kwicisha abantu b'Imana amabuye ukumva ntakikurya ahantu kumva wakwihana urwangano uzarwihanira huri ariko ntuzakandagira ha mu bakandagiye nturimo kuko jyewe umuntu wavuze ariko mbona abanyarwanda abantu wenda babyumva bisanzwe kuko ntago bazi ibintu byabaye muri iki gihugu kumva umuntu mubana mugendana mu nzu abyuka akakwica atarabikubwiye none uhangaye kugaragaza ko yakwicisha kukwiriye gupfa no kumugendera kure ngo nuko umugendera kure kuko yakora n'ibirenze by'abandi bakoze so rero ikindi namusaba mujye murinda ururimi rwanyu wowe n'umugore wawe mujye murinda akanwa kanyu murinda ururimi rwanyu birashoboka ko pastor Mutesi we mwamufashe nk'isina ngufu abantu bose uje arakubita undi akamenaho ibiziba amazi mumenaho muriro mukamenaho bitutse mukanuka mukanshyiraho mushaka nk'icecekera ariko hari umuntu uzaza atari Mutesi abagezeyo nkuba aya ni amagambo yamugezayo hari umuntu uzaza kugezeyo akujyana kugezeye ndagusabye we n'umudamu wawe murinde ururimi rwanyu muribuka ukuntu mwabayeho mwirirwa muhunga pasta korode uroye irya Mutesi ashobora kuza undi muntu utari njyewe murinde ururimi ni ukuri pe mufite bibiliya niba koko muri abakozi b'imana mufite bibiliya ivuga Yesu mwamuvuga ariko mwirinde ibintu nk'ibyo byo kwirirwa muvuga ngo abantu bakwiriye gupfa ngo bakicishwa amabuye ngo uyu muntu ari kukurya ahantu mudaturanye nta cyaha yagukoreye ngo arimo arakurya ahantu ngo akwiriye gupfa abantu birirwa bagucisha ku ma stati yabo bavuga ngo umupasiteri w'umwicanyi kandi nge sinanakuzi ntituranagana ntituranicarana ako wenda karayise n'abandi batari bo n'abandi batari babonereho muri abakozi b'Imana ariko reka mabwire ubu tugiye guhura n'agashya abahanuzi baraje bahanure muzabyumva tugiye kuzira amagambo twavugiye kuri social media niyo mpamvu yankizamuye ikiganza ikibi naba naravugiye kuri iyi mihanda umuntu cyababaje wese ambabarire na sosiyete nyarwanda imbabarire na sosiyete ya diaspora nayo imbabarire niba naravuze ijambo rikagira uwo ryica n'uwo rikomeretse ambabarire ndacyasaba imbabazi kuko Imana nakoreka nceceke hari abantu bazi guhanura ibintu by'icyumweru n'ukwezi n'iki abo bazabivuga abantu babumve Mutesi we ntago abimenyereye ushobora no kubivuga bakagira ngo ni amarangamutima kuko abantu benshi nabwo ubwa mbere bambonye muri iyi sura ubwa mbere bambonye muri iyi sura ariko buriya ntabwo
ntabwo wenda ntabwo natukana n'ubwo nagira gute nta nubwo narengera cyane ako ndumuntu yego pastor mu minsi yashize Plaisir biri kuvuga kwa video yiwe yambuye ubusa ari kwikinisha iri hanze kandi ukavuga ko nawe iyo video wawe ifite kwa witeka we mana yampamagaye sha mwabana muzaza ningwe muri umujyi wa Kigali nicyo kintu mbona gisigaye turi kuvuga ibiri kuvugwa no kuri muzaza ningwe ingwe hano mu mujyi wa Kigali yingore nzabona mwayizituye mwayiteretse hari ubusereka nkubaza waza ukambwira ngo biri kuvuga ko hari video ya Daring iri hanze meze gutya na gutya ukabaza mutese Higa Plaisir nubwo ari umunyamafuta ariko n'umwana kuri gihe kandi uri umushumba nta nka nimwe utashumba utaragira urumva muvuge ngo yisi yange umushumba yafite inkono aragira ahantu hose nako aragira iziwe oya nawe no wanje sibyo ntago nkuko Yesu atatoranyije akagira gutya ku musaraba akavuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe muze musanga yaratubwiye ngo tugere ikirenge muke natwe rero ni bose gusa wafite abayemera n'abatemera kandi amavuta utemera nta gukorera ariko mwabantu mfashe iyi telefone njanira hirya iriya ndabona nayitegereza nta izo video kandi kuvuga ati rwose iyo video twumvikana nubwo naba nzifite tureke kuvuga ngo nazihawe na runaka njyewe mutese nzifite Plaisir nagutwikira nakorosa nakugirira ibanga nta n'umuntu wabimenya rega ndo umubyeyi kama ahubwo nandi kujya nawe wahita uyigaragazwa bati rwose nanjye waramvuze nawe agenda isikoti oya oya kirazira kikaziririzwa ubundi se ubwirwa n'iki ko buraya yamvugaga ko asanga yarivugaga rega buraya reka nkubwira abantu benshi bakuvuga hari igihe uzasanga barivugaga yes none se umuntu avuze ikintu kibi kikamugarukaho ubuse intambara ari kurwana sa amagambo yamvuze none se ubagiye kujya amasensha senge ngo mana mfite intambara oye Imana iduhanagura amarira twarize turijijwe ariko ayo twirijije nitwe tuyihanagura buriya niyaba n'umukristo akavuga ati mubyeyi nce bugufi ngusabye mbabazi niba ikigano nagukozeho cyarakubabaje mbabare ubu nureba Vitali Vitali sha Vita Imana ikurengere Vitali twaricaye turagana tugirana ikiganiro. Vitali? Wewe na Vitali se mwahura gutya mukicarana? Yeso. Dukurikije ibiganiro Vitali na Juste bagukoraga ibiganiro Pastor Mutesi yarasenye no mu divorce. Vitali Vitali yansabye imbabazi. Ni ibintu bitaraba. Nta nubwo ari hamuka wenda yaragize ngo yamenye ko ngo umugore yaje ibyo bintu byose byari bitaranaga. Yego. Urumva kuko njewe ni nge wamushotoye muhari code ndamubwira nti Vita ndakuza uri umuvuga butumwa urumva njewe narenze umupaka w'ibiri gukorerwa kuri icano yewe nge nkurura Vita yigeza twigisha ijambo ngo umugisha w'abasigaye none ndakurura ndavuga nti ari ku shetani ntatwishe ntaturangije uyu mwana ko yagiraga ijambo ibintu arimo yabivanye muhari code iminota 8 ndamubwira ni nkuzi uri umuvuga butumwa nkuzi wigisha ijambo ry'Imana wafashwe ryari wavangiwe mugira inama ndamubwira sha Vitali buriya nti mumuzi nta nubwo yashubije nabi yarambwiye ngo izi nama ngiri izingira mbere hari igihe ibyo nakoze ntari kubikora arambwira ngo mbabarire wenda tuzahura nce bugufi umwana turahura ansaba imbabazi arambwira ati video yose iri ku mpembero udashaka uzambwire nyise ntago urumva ntago njya ntuzigira urwana n'ibyemezo byafatiwe mu nama utageramo ntago njya ndwana nabyo nabibona ko hari izihari ntashaka nawe azazisiba ntago njye njya mu mavideo video yambabaje n'imwe niri ku mpanuro kwa Pasi ivuga amagambo mabi cyane n'ibitutsi kandi nawe azayikureho kuko njyewe nshobora kutavuga ariko inyuma yanjye hari undi uzaza rwego rwo ko mbakundana n'umwana mwe ibyo bintu uzabivaneho ejo utazabizira nicyo rero navugaga Vitali twaricaye turaganira tuganira nk'abakristo kama ubu nkunda kubana n'abantu amahoro gusa wankanze n'uwavuze kunyica ikibazo byo byarashe ndeba none pastor ufite ubaye ufite iriya video ya Plaisir bavuga ntabwo wayiha abantu ngo nabo bayirebe ntabwo nabikora kubera kitabikora
aho kama ubundo z'ibintu mfite mfite nibirenze biriye iri gumushumba nimva twebwe abantu baduhamba bibintu bikarangira mese baba umuntu atibikiye urinde kuri bise ngashashitane n'umugome nese ndi muntu akukama ndi muntu numwe washimishwa no kubgambura bwe bujya ku karubanda usiye ko shitane urumva shitane kina dukorera araza akakubwira ati tangira ibi nibi yamwiza akabifata akabishyira hanze akajya kubwira abantu ati nimuze murebe ibyo wa muntu yakoze aya na muntu numwe wagira washimishwa nabyo urumva nago nabikora niyo video ibaye hari prezili mwana wanjye rwose nibuze kwa nabantu bagufitiye amashusho zagerageze ubagereho uganire nabo nta kiba bitwaherega uganira nabantu kandi buzi ko nta nayo uziturize imana izakugirira neza gusa kimwe mu bintu nakurikiranye kama sinjya mvuga ikintu ntazasubiramo ndi tayari gusobanura umuntu wese wambaza iki kintu mu bantu navugira Vitali ntarimo na president ntarimo muri aka kanya murabizi nabandi no kurwana nabo nabandi no kubarwanya ariko bahungu banje mwubaho mwubaho bawe Vitali kwikiranuye akansaba imbazi nk'umubyeyi Vita aho uri Imana iguhe umugisha kandi ndashimira na Emery Emery yagize uruhare rwo kugira ngo anyiranure na Vitali kabiri president nubwo atarangera ariko mfite imbabazi za kibye namuhaye ari code ejo bundi mbabaye ndanamwihanangiriza muhana stop kuko iyo mubwira simubwira nk'undi muntu mubwira nk'umwana nabyara nubwo ayo mavideo numvishe yaragiye hanze ariko nta kibazo na kimwe n'ubundi bintu byose uvugiye kuri telefone ntukabyizere ko bishobora kutakugarukaho ariko ikintu navuga nasubiraho hazamura n'ikiganza nkabwira umva dufite abana basigaye bavuga ngo banyarwanda banyarwanda muni mbari big man nari ubwo ni big man kuri jibiro nanuza na cya gihugu cyanjye ngo banyarwanda ngo banyarwanda kazi bafite n'undi ngo jihad timutera gatebe mbabwira iki nakurikiranye mfite ukuri nahagararaho yego hago Brazil yigeza sambara n'umugore wa Vitali iki kintu ndagihakanye Brazil nakabaye mbwira isi kuri umusambanye ariko aho ntabwo kwa Vitali wasambanye mwana wanjye nabafite ama video bafite ibindi bintu ariko si kwa Vitali oya zira video ntabwo arizo kwa Vitali kandi abantu bavuga ko Brazil na Diane hari ukuntu basambanaga kama mbivugiye ahangaha kuri iyi kamera nusanga Brazil yarasambanye na Diane nzaguha 1500 mbivugiye aha umva icyo mvuze nzagisubiramo nabwira na boss akantabara nkamubwira nti rwose menya naranetse nabi 1500 ndayakwemereye no hirya yawe undi muntu waza n'iyi video akayima simvuze ngo yerekane kuri social media ya Diane na Brazil nge nemeye 1500 ni kinyoma cyambaye ubusa kandi nanone iki kinyoma nticyavuzwe na Vitali oya cyaba cyaravuzwe nande se nabyo narabikurikiranye ntabwo ari Vitali wavuze iki kintu Vitali wenda ashaka afite utuntu yivugiye nk'umuntu wababaye ariko ntabwo yigeze avuga iki kintu oya ngo avuge ngo Brazil yasambanye n'umugore wanjye ngo hari amafadeo n'ibiki ni kwa kuntu nyine shetani kwambara kagushyira hariya kakwambara neze yaguteye pasi kajyereka abantu ko yaberewe ariko Brazil pe ahangaha bagukureho iki kintu kwa Diane bajye kukuvuga ahandi sinaje kuvuga kuri umwe oya pe sio cyanzanye ariko naje kuguhanagura w'iki cyaha Brazil usenge shitani yagusabye barakubeshyera ntiyigeze asambara n'umugore wa Vitali ndabivuze ngira no kuviza inkuru zatangiye njye ejo bundi ari kigana numvise bari kuvuga ngo Brazil Vitali na Diane bari kwihakabyiza gutera akabariro
ubundi Diana shimira praise Diana afite imyaka ingahe ngo praise ngurakoze cyane umwana we nuvuga ibintu by'ahantu taragera bita imyaka y'ubukure sagerageza ubivuga gakye kugira ngo utazagera yo kabura icyo uvuga urumva ibyo namabanga y'urugo namabanga y'urugo ese ko bibaye koko pastor bibaye koko byaragenze gutyo Rayon Sports igatsinda bagashimira APR ubwo na Diana nazamwicaza nka mwatuza icyaha cyo kurarikira Brazil abaye yaravuze icyo kintu ariko ntago yasambanye na Brazil ngiyewe pasteur Mutesi ku maguru yanjye abiri do ndahagaze nyahagaze habi ikiganza ndakizamuye mbwiye societe ya diaspora na societe nyarwanda yego ko Diana umugore wa Vital atigeze asambara na Brazil mbivuze nk'umushumba kandi abantu benshi ariko bazi mbivuze nk'umuntu bihagazeho wabikurikiranye nubwo mubona nari incecetse naracukumbuye ndacukura ndacukumbura ntago basambaye abantu mwese mwakiriye inkuru babahaye inkuru z'ibinyoma n'abahungu banje mubareke bari bavuga bati mutera katera de peri twayizanye namakuru baba bahaye urumva nabo bakitwikira bari bavuga ibiriho baratwika urumva baratwika nange bwaca bakantwika kubwa makuru babumvisha ariko iyo bavuga nabo baravuga ngo biravugwa ko uzabumva uburyo bavugamo inkuru biravugwa ntabwo babifite gihamya bana banje rero kuri gihamya nazanye ya Brazil n'umugore wa Vital nago bigeze basambana iyo niyo nkuru nzanye umuntu byemezo bifitiye video ayizana ndamwibumbe 500 ndayabarira aha kuri réseaux sociaux nyamuhereza sindabura umuntu ngombora kaya ndayamuhereza ntago cyabaye kiriya kintu urugo rwa Vital na Diane rufite ibyarwo rwifitiye byarwo nanugo bikwiye ko navuga ababana aha nga bari mu gikomere ariko kama past muri abantu bavuga gusenya kuko batazi byari yego uzi gikomere ababana bafite no ameza atandatu mwababije urugo rw'ameza atandatu banumunyumva umuntu nkurikiranye yego yongwe ni uje uvuga ngo ndakuvumye isuka n'agatebe Imana izakurinde gusenya urugo ndabivumye isuka n'agatebe ku buzima bwawe niba hari ikintu kibi nabonye mu buzima yego bwanje kikankomeretse nubu ibikomere bikaba bikiva ni ikintu bita gusenya urugo kama gusenya bivuga ntabyaze murabiririmba nk'uturirimbo nk'ibiki ntago biraba babaho akuburiya uzi imbaraga Vital yakoresheje ngo akoreshe ubuko uzi zo Diane yakoresheje none uzi ababyeyi bamushyingiye uzi iwabo wa Vital uzi bahuruza abantu muzaze kudutaye none hayi umwererano yaba kayirye namubwiye ko nzamuvugira kuri kamera natansubiza nubwo yari 2015 ariko nari nayatanze akesa ngaya ya Fanta rata cyane abiri cyangwa uzatanga amafaranga abandi cyangwa nzakuvugire hano urumva kama ubu mwembwe mubona muvugisha Vital akavuga mukabona ari gutanga ibiganiro wamubereka inyuma ya kamera aryamye mu rugo rutarimo Diane ukuntu amerewe mama we ngwiki muzika sinzira rumwe bwe buri abikureheza uramona Diana zana kavuga ameze kuri wamubereka inyuma ya kamera araryama arasinzira abikureheze ubuzima bwe butarimo Vital kanda vuga ko abayeho neza ubu ngo kuba atari kumwe na Vital no abayeho neza mu bundi buryo sibyo ariko mu buryo bw'umuryango yaregiye kubaka shareka nkubwira ntabwo yaba ari umuntu kereka ari igiti nyine biriya urabivuga kugira ngo abanzi bawe bimishimwe bo icyo bashaka ni ukubona Diane ari kurira ari gutamarira ari kuvuga ngo Vital wanjye we bo babyima nawe rero mu rwego rwo kubababaza uriya mwana ni ninja mu rwego rwo kubakubita igikwasi ni kinongo araza ati mbayeho neza urumva ukuntu bababara barababara kuko icyo bifuzaga ni uko umwana yikorera amaboko akajya mu muhanda arira marira manuka barabibuze
bara ro vitare nawe yahagarara akavuga Yesu akavuga ijambo ry'Imana noneho barashira bakenda gupfa kuko icyo bifuzaga no kubona yaje kora rihengamye rimeze ngo rimeze uko ngubate ha Diana muterage pasi yagiye urumva nawe raraza akabwiriza akababaza urumva bakamutegera no mu byavuga bagakubita bakagira gute urumva sinibaza niba umuntu aza gukubitira Diane hano uwo muntu ntakunda Vitale niba umuntu aza gukubitira Vitale uwo muntu ntabwo akunda Diane ko Vitale na Diane no mubiri umwe uyu munsi wa none nubwo batandukana kama uwo oya akunda koreka nkare akunda karetse none ibintu byose ntago bavuga nibyo baceceka none ariko aba bana bafite igikomere nta nubwo ari igihe cyo kubaha ibiganiro mwe mubaretse gakeye tuzabaha ibiganiro ngiye n'ikiganiro na Hadiano cyabe anyemere namwe ikiganiro ariko cyabe ikiganiro cyo gukomeza abantu batandukanye mu bacyubaka Vitale cyangwa Diane Vitale cyangwa Diane ngiye hagize umu ikiganiro nacyakira ariko ibintu byo gushinja runaka yasengera urugo runaka reka mbabwire abantu tubamenya twabamenye ari bo batumye tubamenye bahura bari babiri uburyo bemeranyije kubara nitwari duhari bagiye no gutandukana batandukanye ari babiri ubundi turi mu bigitwe bwo turi hagati nk'ururimo turi kuvuga ibikize no nongere mbahane tegeye mbabwira ko ndi mukuru maze kubona utuntu twinshi ushaka abanzi bade babiri babiri ajya hagati y'umugore n'umugabo ngwiki none se niba Diane yaraje akavuga ngo Vitale nta marido yaguze Vitale amasafuriya Vitale yarankubitaga uzi umugore n'umugabo bagiranye bibazo bavuga n'imiterere yo mu buriri bwabo uzi ibintu bavuga Yesu mwana baravuga bakavuga n'ibitavugo birasa nibajya kwiyunga bazamenya ko bana bivuze ahubwo uzajya ubizana kamana bizane bati wabonye ko kamana ashaka kudusenyera urugo mwavuze bace bari abantu mva bariya mujye mwivugira nyine kuko nibo babihaye ariko muvuge mutari guceteka tuziga uremera ko nubwo ubudiyani yashaka undi mugabo Vitale agashaka undi mugore mva ndabivuga murabizi Marire Marie yego ariko nta muntu numwe wandika amateka mu buzima bwawe nk'umugabo wo mu bukumi bwawe nk'umugore wo mu busore bwawe uriya muntu ntajya agenda urumva uriya muntu kandi kindi niba koko barabaye umubiri umwe aracyamuzenguruka mu mubiri aracyamufite mu mubiri ubu nubwo umwe yashaka undi agashaka ariko nta muntu uzaza ari Vitale mu buzima bwa Diane hano uzaza ari Diane mu buzima bwa Vitale ntibizaba none ikindi ibi bari gupfa yego hari giye bizashira basigara ari abashuti baganira umwe yica none se abana ni tuganira se yego wowe yarice urumva wowe kuko muhuzwa n'abana kandi barantabwo nta mwana bafitanye iki kintu none mwiha kuvuga ngurumva ngo yashatse mu rugo ntiyarubyaramo ngo burase ngo ikimuhuza n'umugabo ni igiki ngurumva se ngo ko atango ugasanga ngo umuntu utarabyaye ngo ntagafite ikintu kimuhuza n'umugabo ndese babeshye ko umugabo n'umugore bahuzwa n'abana bahuzwa n'urukundo ntago bahuzwa n'abana babaye baruturuka ku bana babaye bahuzwa n'abana umuntu ntiyagutana abana barindwi ntiyagutana batandatu ntiyagutana batatu ntiyagutana babiri ntiyagutana kuko niba abana bahuza umugore n'umugabo kuki umugabo guta ubafite cyangwa umugore akagutu bafite bahuzwa n'urukundo bahuzwa n'icyabahuje mbere abo bana bataraza higa abana n'amashami ikintu cyatumye bari abantu bahura mbere nicyo cyongera kikabahuza nagaraba gusa umwe ashobora kwitwaza abana yakumbuye undi kuko abantu bagira igihe bagakumburana umwe akanicuza akavuga ati kuko uyu mugore namwangiye iki undatumye umugabo namwangiye iki noneho ukaba atafite ikintu kiramugezayo agatangira kwivugisha ati se ati umwana ameze ati kugira ngo byibuze nakugereho anagusuhuze ako ntago bahuzwa n'abana bahuzwa n'urukundo iyo rero rudahari nubwo barabyaye abana 500 umugore araba gutana da akagenda akagusiga uraho ngaho urimo wimyiza imoso none pastor ko arabantu bavuga ko Diane na Vitale batigeze bakundana none se ngiyewe mfite rukundo metre ku buryo abo bantu se bafite rukundo metre ku buryo bapimye bagasanga abo bantu batarakundana abantu bari bazaho ni gute abantu baba barakundanye bakabana amezi atandatu batandukana umwe akagenda avuga ngo umugabo yanze kugura marido yanze kugura amasafuri ese ko amarido ashobora kuba intandaro yo gutandukana ubundi rero reka mbahe amakuru kamba makuru mutazi bura ku bantu batandukana yego
Buriya abantu batandukana ikintu bavuga cyabatandukanye ntabwo ari cyo kiba cyabatandukanye. Mikareka babasha kuvuga icyo sosiyete yakumva ariko ubundi nyirizina ikintu gitandukanye umugore n'umugabo ubwaba ari babiri babakiziranye kuryo batakivuga se bakibwira urumva nka Diane yaraje avuga ati umugabo yarankubitaga umugabo nta marido yaguze umugabo yaguze ibisafuriya binini ba abantu reka tubiba n'abantu tubareke abana tubareke abana bari mu gikomere message nabaha Vitali nawe Diane ninje hano akomeye ku buryo munabishoboye akakanya mwatangirira hafi ibintu murimo mugiye mu mukino ukomeye cyane Vita I mean kama kwahukana abantu bagira ngo ni ibintu byoroshye kwahukana none ugasiga impeta erega bura ntago impeta sundi vuze iki impeta ikomeye niyo ku mutima impeta ariko ni ikimenyetso cy'urukundo ni ikimenyetso twishyiriyeho ntako ikimenyetso cy'urukundo erega urukundo ni ubuzima kandi bumeze nk'umwuka gusa bugaragazwa n'ibikorwa urukundo ntago ari ikintu waza ngo werekane hano ishusho yacyo impeta rero dufite abantu bazambaye barira dufite abazambaye bagaharikwa dufite abazambaye batubatse impeta ntabwo ari big deal reka tuyireke gusa kuba umuntu yayikuramo ni kimwe mu marangamutima bagize akaba yayisiga yego kandi nge Diane ndamwumva ijana ku ijana na Vitali ndamwumva ijana ku ijana yego none ubwo uruhande uhagarariho n'uruhe ngewe akubwo ngubwo iyo mumbaza ibibazo ubundi mubimbaza muzi uwondi we uzi ko wagira ngo mamwanyi bagiwe utazi kuri Pastor Mutesi byonyine kuba umuntu ari umushumba ukamubaza ngo ahagarare mu ruhe ruhande ni ukurura umwana mu bipe ubusa imbere y'abana banjye nagira uruhande mpagararamo mbese ndi umufana wari y'abana ndi umubyendi n'umukunzi abantu benshi baravuga ngo Pastor Mutesi Vitali yagiye avuga Pastor Mutesi ngo yaradivorushije abantu bakavuga ngo buriya Pastor Mutesi buriya nayo igihe nikigera nawe agiye kwimura kuri Vitali kubera yamuvuze ngo yari divorce none nawe dore umugore aramutaye uko abantu benshi bari kwibaza niki Pastor Mutesi ari kuvuga kuri Vitali muri ino minsi sha abantu bavuze ibyo bintu mwubahwe pe Imana ibababarire ubu nge ukambaza mpagaze muri uyu ruhande ndi umubyeyi se buruzi ko Diane na Vitali mbareba nka Daringe na Darlene mese iyo Daringe na Darlene bashwanye impagarara muri uyu ruhande kwari abana nshobora kubwira Darlene ndamukubita kugira ngo Darlene acishike ko arifuza ko navuga ko ndakubita musaza we nshobora kubwira Darlene ni Darlene ndi mumukubite kugira ngo Darlene yishime kuko icyo ashaka nuko nagira gute nakubita mushikiwe ariko mu byukuri umubyeyi sagira uruhe ruhande agarara mu rw'umwana umwana reka nkubwire Vita nubwo waba warakubise Diane nkuko abivuga nubwo waba warakoze biriya bintu byose avuga nta kintu na kimwe mu maso yanjye cyatokoza urukundo ngo ukunda n'agaciro ngo nk'umwana wanjye Dia nubwo waba warakoze ariko ibyo wakoze sinanabizi kuko Vitali ntarambwira ikintu na kimwe sibyo ariko iby'isi yose yagushinja mu maso yanjye uri umwana uje nakwakira aho nagukura hose nzagukura hose nzaza nk'umubyeyi ntabwo nzaza nk'umushinjacyaha nzaza nk'umubyeyi sibyo ibyo bakora byose babaye baranabikoze ngiye mbafite mu kiganza nk'abana banjye natwikira nakuraho igisebo ariko iki cyo mvuze kuri Diane imbere y'Imana yampamagaye sinyivuze mu rwego rwo kumutwikira nkivuze mu rwego rw'ukuri ndabizi abantu benshi bashaka kumenya ukuri kw'iki kintu n'ukuri ntago Diane yasambanye na Prezida oya pe Prezida nange ndaha nkaba ndi umuntu utwika ndetse w'umugome ushaka kugukorera ibyo wamukoreye navuga ni yewe Prezida ibintu yakorera urwo rwa Vitali we mana ishobora byose mutabara ibintu Prezida akorera uriya rugo ariko n'ukuri koko pe Prezida wenda urumunyama afite kubindi bintu nayo sinyazi sinyagushinja kuko ntago uri umukiranutsi ijana ku ijana ntago uri umwere uri umuntu haraho wakosa hari nawe wagira imbaraga ariko kuri iki kintu pe mwana wanjye Imana ikurengera usenge ko kumva isi gushinja gusenya urugo rwa mugenzi ntabyo wakoze birashoboka ko Imana ishaka abantu muhurira mukaganira wenda ikanakubwira iti wabeshyeye Mutesi ko yakubwiye ngo uzasenye nizakuganiriza ariko icyo nizagisiga warambeshyeye ariko ahangaha barakubeshyeye pe kinyuma cyambaye ubusa
cyambaye ubusa. Nonaha uhuye na Vitali. Ukurikije wavuze ko uburibwe Vitali arimo urabuzi kandi urabwumva. Niki wamubwira? Ntabwo iki gihe ari cyo kugira ngo mbwire ikintu Vitali. Iki gihe nicyo gusengera Vitali. Nese simfite nimero. Ushobora no kumubwira nk'umuntu ukamubwira ati itware gutya nk'umukozi w'Imana nk'umuntu nkawe ufite wenda uhuye na kiriya kibazo. Nakabaye narabimubwiye mbere yuko avuga. Reka mbabwize ukuri. Iki gihe ntabwo ari cyo kugana na bariya bana. Ariko ubwo ahubwo uzi ko ikintu cyose wambazaga nahitaga nturika nkara nkavuga izina ry'umugabo. Tatawe inshuti zanjye zirabizi bageze bavuga ati mutabare Mutesi yagize ihungabana. Ati muzi ko tugana turi no kuvuga n'umuceri n'inyama akaba aravuze ngo runaka. Se Mutesi yabaye iki? Ntabwo ari igihe rero cyo kubaza umuntu ngo Vitali ngo Diane oya. Nge ndi mu gihe cyo kubasengera kuko ibintu biracyashyushye ibi bisebe byabo biracyava. Noneho nibamara guhora batuje bamaze kwakira ibyabaye ariko uguzi gucano bakavuga ngo uri umugabo urimo ngo akarege nibonye iwawe akora ubwo ubwo ibyo urabizi ngo akaregeye uzi guca ahantu bakavuga ngo uri umugore ngo utarahazwaga n'umugabo iki gikomere mwebwe murakizi si uguzi gucano warabyaye Vitali kumva bari kumuvuga amagambo nkariya uzi gucano warabyaye Diane kumva bavuga amagambo nkariya ese uguzi byonyine bo intambara afite mu mutima yo kuvuga ngo nsebeje iwacu akuguzi ko iwacu bambuze njyewe naricaraga kama iyo mbitekereje amarira aragwa ni njyewe Mutesi nibukaga Mutesi mureba amabere nahemereye mu rusengero nabanje kuba ndi umwana ubyina muri kiriziya gatolika nyivamo njya mu barokore muri ADEPR nta buzima nzi nge ntari umukirisitu ntari mu rusengero urumva nari umwiyemezi abantu banzi ndi umukobwa nariyumvaga cyane noneho numvaga nanibazaga hawe umuntu asenya urugo gute umuntu w'umukirisitu asenya urugo gute umuntu urugo rumunana ni gute umugabo akunanira ngo baramukazi gute umuntu anirwana na baramukazi gute umuntu ashwana na nyirabukwe gute umuntu kama umunsi nabonye ishusho y'urugo ntigeze nitegura ntabwo uzawibagirwa ayo Yesu we Yesu umwami Yesu umwami Imana indengere ntanuka kuri ntebe nkikubita hasi nicyo kintu ntarakira nzari nasaza ngapfa umutima wanjye utaracyakira kwashara gikomeye gute umukristo umwana w'umukristo wemereye amabere mu rusengero byibuze utazi no kujya guceza ngo tuvuge ngo hari ibintu yakumbuye hanze sibyo umwana byibuze utazi n'abagabo ngo tuvuge ngo yakumbuye abagabo baryamanaga nawe mbere asenyuro sibyo wagiye gushyingirwa utazi niyo biva niyo bijya sobanura ukuntu umwana asenyurwa mama wanjye wenyine mama wanjye arwaye umutima kubera iki kintu mama yarwaye umutima uziko nawe kivuga amarira akaza kubona umwana wawe bucura wabaye mu rusengero imyaka y'ubuzima bwe bwose urumva njye nabaga mu rusengero n'abanyeshuri twiganye baranze nari umwana ukunda gusenga nagendaga nigengesereye nabaga muri korari n'abahe dirijante wa korari nakoze umurimo w'Imana ku buryo hari ibintu hari inziko mana we nahura nabyo niyo mpamvu buriya iyo umuntu ankomerekereje mu gusenya akaza kumpimba amazina biranyica yangane pastor oya nibisanzwe ku rwibutso barahasura ntago bahatura mba mpasuye ubu uri gusura ku rwibutso kandi umuntu ahasuye ararira kama iyo ntekereje Mutesi n'abantu benshi bananiwe kwakira ko nsenya urugo bumvaga n'izo nkuru bakanga kwemera ko ari Mutesi bari kuvuga wa mukobwa w'indirimbo w'indimi w'umuhanuzikazi dirijante wa korari urwibutso urugo rwaramunaniye yagize ate mbabwiza ukuri barababaye itararababaye yego nibo batwihaye nyine wa mugani
wa Vestine arya ninde wa undi wafashije babana batinganye shangaza batwihaye nyine nitwe tuba twihaye isi ubuzima bw'umustari ntago bugira ibanga ubundi udakeneye ko bakuvuga ujya kuba mu rugo gusa nanone niba kuvuga ukumva inzego zibishinzwe zirahari wajyaye ako reka mbabwira iki kintu paste byakubabaje gusenyura ubwo ku meza atandatu atandatu isonanye ko ari abakirisitu baragutangiye inkwano isonanye ko ari abakirisitu baragushyingiye bakaguherekeza baraguhaye uburere bwa gikirisitu ugasenyura mu gikuri sosiyete wayibwira njyewe inama nzabagira bamaze gutuza bazambare bacecekeka usenyura ubw'abantu bakakwita amazina kwahukana ukajya iwanyu n'imbwa y'iwanyu iragusuzugura Bobby urayihamagara ntiyitabe n'urushishi rwo mu nzu hari rumenya ko wahukanye n'abuzukuru baragusuzugura abaturanyi urabihisha gusenya ni uguta icyubahiro mana muri sosiyete ahantu hose igikomere nagize mu buzima ni ugusenya urugo kubona urugo rugucika umuntu yarangiza reka nkubwire abantu basenya urugo ntimukababyoroge mu gisebe nta mukobwa ugenda adashaka kubaka nta muhungu ugenda adashaka kubaka noneho kubona ubuze umuntu wakuraje amajoro ku matelefone ukabura umuntu watumye ujya guhinga gukorera ibiraka ngo ubone inkwano ko hari igihe mushobora kubona ukabona adashobotse ugahitamo kwigendera nawe urabizi ukajya ahantu ukavuga ngo uriya muntu ni ikigoryi ukamwita indaya ukavuga ko aryamana n'abagabo b'abandi ukavuga ko atwara abagore b'abandi uriya na muri bagarawundi ngo kano kantu karababaza ukavuga umuntu utanamurusha kwigengesera utanamurusha kwirinda utananamurushije byibuze no kubaka wenda wowe urubayemo kubwo wenda n'imbabazi z'imana utanarusha wa muntu ariko reka nkubwire vita diyane umwinje ntago muhaze kama urabwiriza wamara kubwiriza batari ko baramuzi kuriya mugore umaze kuvuga ijambo nta mugabo agira umugabo yakwinjira muri ofisi yawe kugira ngo umukorere kanseringi cyangwa akubwire umusengere bagahita babwira umugore we akaza yiruka ngo uriya mugore agiye kugutwarira umugabo noneho wanavuga uti mana si ibi bintu reka nicare reka kama wenda iki kinyamakuru cyawe ntabwo ari ikiyobokamana niyobokamana ariko urugendo TV buriya ruri hose nasabye imana igihe kinini kundeka ngo ireke kunkoresha imbabarire nyihorere njye gucuruza ibitenge bya mbera amashuka ya mbera njye no gushaka akazi kuko njye narize njye no gushaka akazi ariko ibintu by'ubupasiteri ibimbabarire ibihereza abantu babikwiriye basa nabyo imana iranyangira imbwira ko ntayirusha ubwenge bwo gutoranya bigomba gutoranya numvaga ngiyeho icyasha numvaga ngiyeho igisebo numvaga ngiyeho icyasha numvaga mwariye muri sosiyete ariko nza guhozwa n'ijambo rimwe navuze ngo ninkora ibintu bikanga nzasekwa n'umuswa kuko umuhanga warabizi ko kugerageza bikanga bibaho mfata mfata agatebo k'umuntu wese uri kunseka mfata mbona ari umuswa ntangira guhoza umutima wanjye ukajya ngenda avuga ngo ratamute byibuze waragerageje kiriya gihe cyose wamaze imyaka umunani waragerageje kiriya gihe wenda nubwo naba amaze umunsi umwe mba nagerageje ntangira kwihoza ntangira kwigira inama ntangira kutiheza muri sosiyete ntangira kumva ko ndi umugore ushoboye ntangira kumva ko nubwo hari ibyananiye ariko hari ibindi mbashije ntangira kumva ko n'abareya bari kunseka nabo bafite ibyabananiye wenda ntibananiwe n'urugo ariko nabo bafite ibindi bibananira kandi wenda njye nshobora kuba nshoboye noneho ndazenguruka koko nsanga hari umugabo w'umuhanga muzambabarire mujye mukurikira uyu mugabo njye mubona ku isimbi mubona
Bita Steven. Uriya siwe. Wigisha nyango. Muremure gutyo. Ashaka ko yitwa Steven. Ntacha nagira. Oya ntacha nagira. Mani ishobora byose. Mumbabarire muzamukurikire. Yego. Umva umugabo arigisha. Nuno yavuze ijambo rikomeye cyane. Yaravuze ngo mariage. Ntabwo mariage ntabwo ari ubuzima bwose. Kuba umuntu yananirwa urugo ntagana ni ubuzima bwose. Kuko ntabwo tubereyeho urugo gusa. Tubereyeho n'ibindi bintu byinshi. Umuntu ushobora kuba yarasenye urugo ntabwo yasenye n'ibindi. Nuno koko nza kubireba nsanga umuntu yarasenye ariko ni umuyobozi ukomeye muri leta. Yarasenye ariko yigisha abana bawe. Kandi bakaza bafite ubwenge. Yarasenye ariko ni docteur. Harabaga imitima aragira gutaravura. Yarasenye ariko ni umunyamakuru ukomeye. Yarasenye ariko ni umushumba. Ufite rwose ibindi Imana yamuhamagariye akora. Kuko nsanga hari ukuntu agahande kamwe k'ubuzima kananirana, Satani akagakoresha mu kukwereka ko udashoboye byose. Kandi ushobora kuba wananiwe bimwe na bimwe. Nuno nkurikirana ba bantu birirwa bavuga ngo abantu basenye ingo. Bana batuka babakubita amabuye. Ndavuga ni se koko bo bashoboye byose nsanga nabo bafite ibyo batashoboye bibananira sibyo none nsanga koko hari ibyo Mutesi ashoboye wowe udashoboye hani ibyo ushoboye Mutesi adashoboye nsanga kudashobora kwawe niko gushobora kwanje gushobora kwanje niko kudashobora kwanje niko gushobora kwawe ubwo nsanga tubihuje ushobora kwitwa umuntu ukomeye kubera wowe nawe ukitwa ukomeye kubera njyewe ntangira kwiyakira hangira kuganiriza abadamu nganiriza abagabo nganiriza abakobwa n'abasore ntangira gufata ibintu byambayeho bibyaza umusaruro buri hari abantu banyigishije bagenda bagura ibyuma bagura ibikweto bishaje none twebwe hari ukuntu twe twadukanye muri societe fata ibikweto bishaje tukabijugunya ibyuma ibintu byose byakomanitse tukabijugunya kumbi babandi bo baragenda bakabibyazamo ibindi bintu ndamvuga ngo nange Mutesi ubuzima bwa Mutesi sinzabujugunya nzabubyazamo ibindi bintu mubyazamo guhana abakobwa mubyazamo guhana abasore mubyazamo gukomeza bababaye mubyazamo kubwira wa muntu uri wenyine ko hari igihe bitazahoraho mubyazamo kubwira wa muntu wakubiswe cyangwa wagize gute wowe n'ibibazo wa muntu wagiye mu rukundo bikanga wa muntu batengushye ufite deception mubwira ko igitondo kimwe ushobora kuzavamo reception ngenda mbibyazamo ibintu bikomeye mbona birakomeye mbona umuntu arahumuye mbona uwambere araje atondenye imikizere cy'ubuzima wakwiraraza ati watumye ntasenya wavuze ibi nibi nanga gusenya urugo ubu hari nubonye amarira ndise agahita avuga ati ngiye kuruguma shwe aho ibi bintu narindi mu byo kwirukanira umugore hari n'abanya wari ugiye kwiyahura birangira ati yahuye kubera Mutesi yes naje gusanga ibintu byambayeho ari imfashanyigisho ari ibintu nzajya nifashisha kugira ngo mpembure ubuzima bw'abantu bo amarira asa nashize ndangije nsanga burya ndo umuntu ukomeye kuko kimwe gishobora kunanira n'ikindi kikananira ariko ngashobora ibindi nsanga ndashoboye babandiro mitavuga ngo n'inkuru ibintu bikanga nzasekwa n'umuswa kuko umuhanga warabizi ko kugerageza bikanga bibaho bamwe mu bahanga bangezeho barambwira ngo waragerageje biranga ariko bibaho byakubayeho bibaho ariko ntibinahoraho komera ndangije ndahaguruka so rero bana banjye Diane na Vitali ninjiye ahantu habi muzatukwa muzasebywa muzakubitwa muzaterwa amabuye bazabahindira ibinyoma bati tumubonye asoka kubera ko nta mugore ugira Vita kujya kubihakana biza umva ahubwo uzaduha n'andi makuru tutari tuzi bavuga bati tubonye Diane turamufashe kuri hoteli ari kumwe n'umugabo w'abandi Diane ntuzabihakana kuko bazi ko nta mugabo ugira ibintu rero bazabavuga muzabyumve mucecece muzaterwa amabuye muzacecece kuko niba ari umwanzuro wanyu abantu bose baza kungisha inama kuri iyi si umuntu wese ungisha inama ntawe ndagira inama yo gusenya urugo kuko ntawe nagiriye yo kubana na runaka buriya gusenya bikwiriye ku mwanzuro w'usenya ntabwo ari umwanzuro agirwa n'ababyeyi n'abashumba n'ibindi bintu oya kuko iyo ubwiye umuntu ngo asenye urwe rumaze gusenyuka hari urwego umuntu agira amakababazwa n'uko yasenye agaruka igihe akavuga ati runaka niwe wanshutse Imana izamurebe mujye mwirinda ko umuntu araza akakurira nibyo akakubwira ukuntu abayeho mu rugo ntabwo ikihutirwa ari kumubwira ngo buruvuyemo bo umuntu ashobora no kuruvamo nk'uko kw'aba bana bakaba batandukanye gato kugira ngo umwe agende
yitekerezeho ejo bakazasubirana iyo nama umuntu ashobora kuyikugira ariko kukubwira ngo tandukana naye burundu hagiye nama nayikugira ntuzanayigira umuntu uzareke umwanzuro we wanyuma kuko hari igihe azagira ingaruka zuriya mwanzuro wazahangana nazo kuko ari wa wifatiye ariko nuburi umwe mu bantu bamukuye mu rugo ukamugira inama yo gusenya urugo azazigira ariko nawe azajya kuvuga mu izina so rero gusenya bibaho kwara bisanze twakuze tubisanga tuzanapfa tubisige biriho ari kwanje uwawe ukunda no udakunda ukure kumwifuriza gusenya kabiri nti wamwishima hejuru yasenye gatatu ukwiriye no kumusengera ukamuba bugufi kane uwo nkunda azasenya uruko wabona bikubaho nk'ibyago ariko ntibizabe nk'amahitamo Imana ibahumure yakoze cyane pastor Ya shuti bakunze urugendo TV turabishimye mwese mwakurikije ikiganiro nagiranye na Pastor Mutesi twibanze kubiri kuvugwa niba ari byo twavuze ukumva utabyumva kimwe natwe nawe ubwo urumva ufite ukundi wabivuga njye ndikamana Eli Bendi kamera ndikumwe na Claude ciao ciao